Ibihe byiza kuri mwese mukurikiye The Brown 250. Uyu ni umwanya ngiye kukubwiraho ibintu bitanu wahereza umwanzi wawe, ndetse umwanzi wawe akabona ko uri umunyabwenge kumurusha, ndetse ibyo bintu bikakugaragaza nk'aho uri umuntu w'icyubahiro, akakubaha cyane cyane kuruta abandi bose, akazisanga akubaha kuri rwa rwego nawe atazi. Gusaba gukanda subscribe, ugakanda no ku nzogera kugira ngo ujye utubona, ubundi ugasigana comment yawe kugira ngo tumenye ko tuba turi kumwe mu bintu by'ubwenge tubagezaho. Ikintu cya mbere rero ni ukumwirinda ariko utamwanga. Buriya rero umwanzi wawe aba ashaka kugira ngo akwereke ko atakwifuza, akwereke ko akwanga. Gusa wowe ntibivuze ko ugomba kumwereka ko umwanga ngo umwereke inzika, kuko iyo utamweretse inzika uba umuhaye isomo ry'uko wowe witaye ku byiza byawe, kuri ejo heza hawe, utitaye ku bibi byiwe. Ibi byose agukorera uba umweretse ko wabigize zeru, ukamwereka ko ibyo akora ari ubusa, ntacyo bivuze mu maso yawe. Ikintu cya kabiri ni ukumwereka ineza aho kumwereka inzika. Ibyo byose rero ngenda nkubwira, kuba wakorera neza umuntu ukwanga, ugakorera neza umuntu wakugiriye nabi, bigira imbaraga ziruta igihano wakabaye umuha nko kumukubita, kuko iyo umweretse ineza yitekerezaho agasanga n'ubundi ibyo yakoraga nta hantu bihuriye nawe. We ahita abona ko utandukanye nawe, rimwe na rimwe agahita yishinja ko ari umuswa kukurusha. Ibi ngibi bituma ahora apanga inabi gusa, cyangwa se rimwe na rimwe akaba yahinduka akaba inshuti yawe magara, kubera ko abonye nubwo akwanga wowe uramukunda kandi ukunda n'inshuti ze. Icya gatatu ni ukumwigisha mu ibanga. Hari igihe kwerekana urugero rwiza bigira ingufu kuruta amagambo. Iyo akubonye ukora ineza, umugirira neza, cyangwa se ugirira abandi bagenzi be neza, ashobora no kwikosora. Icyo cyari icya gatatu. Icya kane ni ukwirinda kumutaho igihe cyawe. Umwanzi akenshi agerageza kugutwara imbaraga ndetse n'umutima. Umunyabwenge rero amukoresha nk'amasomo, akareka kumufata nk'aho ari ikintu cyatuma atagera ku ntego, ahubwo akigira ku bibi byiwe, akigira ku bibi agenda amwereka. Kandi ukibuka ko impamvu ugomba kwirinda kutamutaho igihe, ahubwo ukamukoresha nk'aho ari amasomo, buriya umwanzi wawe iyo umuhaye igihe akwereka byinshi utari uzi byagufasha mu rugendo rwo kwiteza imbere. Like nko kuba yakubwira ngo umwanzi wawe akubwira amakosa menshi cyane ukora mu byo ukora wakagombye gukosora, kuruta uko umuntu ugukunda aza gushimagiza. Naho umwanzi wawe akwereka ibyo udashoboye. Niyo mpamvu ugomba kwirinda kumutaho igihe, ariko ntumujugunye kure cyane, ukamwigiraho amasomo, mbese ukamufata nk'aho, ukamukoresha nk'aho ari amasomo, ari nk'ishuri, ukamufata nk'aho ari ikintu wigiraho. Icya gatanu ni ukumubabarira ariko ntukibagirwe. Kubabarira ni ugutuma umutima wawe wumva utuje, umeze neza kandi utekanye, kubera ko nta rwango ruri mu mutima wawe. Ariko kwibuka ni ukwirinda ko wazagwa mu mutego w'umwanzi wawe inshuro ya kabiri. Niyo mpamvu rero tuba tugomba guhereza abanzi bacu imbabazi kugira ngo twebwe dutandukane nabo, ndetse kugira ngo twebwe twe kwirirwa turarushwa n'urwango ruri mu mitima yacu, ahubwo twebwe tugume tubohotse, tugume dukeye ku maso, duseka, kubera ko abanzi bacu baba bashaka kugira ngo turire gusa. Ikindi ni ugukoresha neza, cyangwa se gukoresha umwanzi nk'ishuri. Umwanzi aguha amahirwe yo kwiga no kwihangana, kwiga uko wabaho. Burya ubayeho mu buzima butagira umwanzi ntabwo waba ubayeho neza, ntabwo waba ubayeho neza rwose, ndabikubwiye, kubera ko umwanzi wawe niwe ugufasha kuba wakwirinda byinshi. Burya iyo wirinze kuba watukana n'umwanzi wawe, ukirinda umwanzi wawe, ukamwirinda ko yakugirira nabi, biguhereza imbaraga zo kwirinda ibibi byose byagutera. Ikindi kintu, utazi kuba warwanya umwanzi wawe, umenye ukuntu wamutwara, ntabwo wamenya ukuntu wabana n'abantu, nta nubwo wamenya gufata neza inshuti zawe, kubera ko utazi neza ko umwanzi wawe ari ikintu cyiza. Ntabwo wakwiga gushaka inshuti. Buriya uko ufata umwanzi wawe bitandukanye n'uko ufata inshuti zawe. Buriya iyo umwanzi wawe akubabaza, biguha isomo ryo gukunda bagenzi bawe kugira ngo utazabababaza nk'uko umwanzi wawe akubabaza. Wakoze kubana nanjye, ngusaba gukanda subscribe, ugakanda no ku nzogera kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye.